Shuhuje mu izina rya Yesu, Umwuka Wera abane nawe, icyubahiro cy'Imana kibane nawe, gukora kwiza kw'Imana kubane nawe mu izina rya Yesu. Twakiriye imbaraga z'Imana n'imbabazi z'Imana, kandi Uwiteka akurinde aho uherereye hose. Nzanywe no kukubwira ngo inyatsi nta muntu n'umwe itajya igeraho. Icyo abikora umuntu usenga we ntago ijya imugeraho. Icyubahiro cy'Imana rero kibane nawe, gukora kwiza kw'Imana kubane nawe mu izina rya Yesu. Hari inyatsi itera hanyuma ikakumaraho buri kintu cyose, hari inyatsi itera ikakwica gahoro gahoro, hari inyatsi itera ikagaragara yuko atari nini cyane, ariko hari n'inyatsi itera hanyuma ikagufata neza, n'abantu bose bakabibona. Rimwe hari inyatsi abantu batabona, hari n'iyo abantu babona, ariko zose burya ziba ari inyatsi. Ikintu rero ngira ngo ndagira ngo nkubwire ngo ibintu byose bibaho bikurwaho no gusenga. Uyu mwuka w'inyatsi akurwaho no gusenga. Ntujye mu bapfumu nshuti yanjye, ntujye mu bapfumu, ntujye mu bapfumu, kubera yuko iyo ubagiyemo hari ibyo bagukuramo, hari n'ibyo bagushyiramo. Ndagira ngo nkutangarize ko uyu munsi nufata akanya ko gusenga ibyo bintu birarangira. Ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi nuba hamwe n'Uwiteka Imana ibyo bintu birarangira. Ibyago byaguteye, intambara zaguteye utihagurukije, utagizemo uruhare, ibyo bintu byose birarangira. Reka Uwiteka akugirire neza, Uwiteka akwambike igikundiro, Uwiteka aguhe imbaraga, Uwiteka aguhe ubutabazi buvuye mu ijuru. Abakubwiye kugutabara byaranze, ariko Imana ifite imbaraga, Imana ifite imbabazi, Imana ifite icyubahiro, Imana irakomeye, Imana yaratsinze, Imana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho. Abantu bagira manda, abategetsi bo mu isi bagira manda, igihe cyabo kikarangira. Abaminisitiri bagira manda, abadepite bagira manda, abapasiteri bagira manda, abahanuzi barahitinga bakagira manda, ibyo bihe bikarangira. Ariko Uwiteka we ahoraho, n'abamwizeye bose bazahoraho, bongere babone ubundi buzima butari ubu buzima bwa hano ku isi. Ndagira ngo nkubwire ngo icyubahiro cy'Imana kibane nawe, Mwuka Wera gukomeze, kandi komera cyane ushikame, kubera yuko ibyagusenye nibyo byashenye n'abandi, ibikurwanya nibyo bindwanya, ibiguhiga nibyo bimpiga. Komera ushikame, wambare imbaraga. Ndimo ndabwira abantu muri ino minsi kugira ngo bakomere. Uko ibisubizo bihari ni nako n'intambara zihari, uko guhirwa bihari ni nako no gukubitwa hasi bihari. Ndagira ngo nguhanurire muri aya magambo, ndagira ngo nguhanurire muri aya magambo, ndagira ngo ngukomeze muri aya magambo, ndagira ngo witonde maze ube maso. Ndaguhanuriye, ubuzima bwawe ntabwo ari bwa bundi wari uzi. Ubuzima bwo gupfundikanya umazemo iminsi, Uwiteka arabuhinduye. Ubuzima bwo gutereranwa umazemo iminsi, Uwiteka azanye inshuti. Ubuzima bwo kwibwa ibyawe, Uwiteka arabigaruye. Ubudone paya ubuzima umazemo igihe urambagizwa byanga, Uwiteka hari ibyo agaruye. Ubuzima umazemo igihe uvugana n'inshuti zikuryarya, bakubwira ko ari inshuti atari zo, Uwiteka azanye inshuti nyanshuti. Ubuzima umazemo igihe ibintu byo gucuruza bikanga, Uwiteka hari icyo akoze mu izina rya Yesu. Reka imibereho myiza, reka gukora kwiza, reka gukomera kwiza. Umaze igihe ufite pasiporo ndetse ukeneye kujya hanze, mu izina rya Yesu Imana izigarure kandi guhe viza nziza yihuse. Amahoro n'ubutware, cyubahiro no gukomera bibane nawe. Wowe ufite urugendo, wowe ufite kugenda, Uwiteka afungura inzira zawe. Uwiteka uyu munsi. Afungure inzira zawe. Wowe urebye ino message, wowe urebye ubu buhanuzi, Uwiteka agufunguriye ino message, agufunguriye urugendo, agufunguriye ibyo wakoraga, agufunguriye inzira mu izina rya Yesu. Urugendo rwawe rubaye urw'amahoro. Dore warashakashatse biranga, waragerageje biranga, warahamagaye biranga, ariko uyu munsi Uwiteka avuganye nawe. Uwiteka araguhamagaye mu izina. Yajyaga ahamagara mu mazina y'abahanuzi, yajyaga ahamagara mu mazina y'abashumba, ariko uyu munsi Uwiteka araguhamagaye. Uyu munsi Uwiteka araguhamagaye. Humura, komera, Uwiteka akugiriye neza, Uwiteka akubereye maso. Uwiteka Nyiringabo niwe wiyiziye. Ntago atumye umuhanuzi, ntago atumye umushumba, ntago atumye umuririmbyi, ahubwo arihagurukiye mu izina ryiwe, yivuze nk'intwari, aje gutabara, kandi ni umwami w'abami, ni igikomangoma. Ikibazo ufite icyo ari cyo cyose, Uwiteka aragikemuye mu izina rya Yesu. Amahoro n'umugisha bibane nawe. Ufite icyifuzo cyangwa ikibazo uratwandikira. Haleluya! Imana iguhe umugisha, Imana ikugirire neza, Imana igukomeze mu izina rya Yesu. Amen.